Women Foundation Ministries umugore mu ihema. Ubuhamya bwanjye, intwaro yanjye. My testimony, my weapon. Ndagusuhuje cyane wowe ushobora kuba uri kudukurikirana. Nitwa Antoinette Niyongira. Uyu munsi ndaza kongera kuganira n'umushumba. Ushobora kuba warabonye ikiganiro twagiranye ko niba utarakibona wumva iryo zina, umugore mu ihema. Umugore mu ihema ni iki mu by'ukuri? Ni igikorwa kibera muri Women Foundation Ministries. Nagize amatsiko yo kumenya icyo gikorwa icyo ari cyo, njya kubasura. Ndi kumwe na Apotre Mignone Kabera. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza Antoinette. Amakuru ni meza. Nari nzi ko nsanga hano hari ihema, tukicara mu ihema. Oya. Rero tudatinze, abantu barakuzi, bazi ko ari wowe muyobozi wanashinze Women Foundation Ministries, ukaba kandi uri umwe mu batangije igikorwa cyiswe umugore mu ihema. Yego. Muri ino minsi kiri kuvugwa cyane. Kubera iki kiri kuvugwa mu kwezi kwa cumi kugiye gutangira? Okay, ni kubera ko mbere ya byose ni igikorwa ngarukamwaka dukora muri Women Foundation Ministries, cyita ku mudamu ndetse n'umukobwa, ariko cyane cyane kigamije kubaka umuryango mu buryo bwo gusenga, mu buryo bwo kwivugurura mu mwuka, twegera Imana nk'abadamu n'abakobwa. Ariko buri kwezi kwa cumi buri mwaka kiraba. Kubera iki wateranyije mu kwezi kwa cumi? Kubera ko tugira kalenda nyine, urabizi ko mu kwezi kwa munani tugira All Women Together iminsi ine. Burya cyane cyane bari nka public relations twita no kubari hanze benshi cyane, ariko na babandi tuba tumaze kubwiriza donc baba bakeneye kongera kubakwa. Yego. Rero ukwezi kwa cyenda ni ukwezi tuba ari kuruhuka, kugira ngo ndetse na ba bantu bavuye muri cya giterane bongere basubizwamo imbaraga, abana babasubira ku ishuri. Cyane cyane ko turi ministeri ita ku muryango, hari amezi amwe amwe tugenda tureba ese bari mu bana, abana basubiye ku ishuri, tukamenya uko tugenda tubalansa. Hanyuma kwa cumi ntabwo ari umwaka urangira, ariko nanone uri hafi kandi baba bamaze kuruhuka, tugasa nkaho rero twinjiye muri iryo hema nyine kugira ngo satana atatwihererana. Hanyuma mu ihema habera iki? Kubera iki mwahisemo kubyita umugore mu ihema? Antoinette, uribuka ubushize turi kumwe nakubwiye kuri vision ya Women Foundation Ministries, uko byaje kugira ngo itangire n'uburyo twubaka umugore bishingiye donc twubaka umuryango bishingiye ku mugore, ndetse ko na vision Women Foundation Ministries yita cyane ku buzima bw'umwuka, amarangamutima ndetse no mu buryo bufatitse twabisobanuye. Yego. Hanyuma rero impamvu yitwa ihema ni uko ubushize tugana nababwiye ko dushingira kwihishurirwa. Ibintu byose dukora turi ministeri ya gikristu yemera nanone ko ibintu byose dukoze bigomba kuba biri inspire cyangwa se biyobowe n'umwuka w'Imana. Hari ibyo dukora kubera ibitekerezo byiza, ariko hari n'ibyo dukora umwuka w'Imana tuyoboye. Rero umugore mu ihema ni igikorwa dukora hashize igihe kinini. Twatangiye tukajya dusenga mu buryo turi ku karago, tukamara iminsi 30 ku karago, donc tuba dutaha tukaza, ariko amasaha make ya nimugoroba tukaza tugahurira hano twiriwe dusenga. Yego. Hanyuma tugahurira hano tugasenga twiyegurira Imana. Rero ni igikorwa cyayobowe n'umwuka w'Imana, Imana ibizina. Ariko nanone dufite n'icyanditswe tugenderaho. Ngize amatsiko icyo cyanditswe wakinsangizaho, tuvuge ko hari n'undi muntu udukurikiye ari kwibaza se icyo gikorwa kiba ryari. Umaze kutubwira ko mwabateguye ukwezi kwa cumi, hanyuma icyo gikorwa cyitabirwa n'abadamu n'abakobwa bo muri Women Foundation Ministries gusa cyangwa hari n'abandi bo hanze bashobora kuza? Icyo gikorwa ukuntu kimeze ni igikorwa gishingiye mu ijambo ry'Imana, itangiriro 18 ku murongo w'icyenda. Yego. Ni umugabo witwa Abraham, donc yasuwe n'Imana ari ahantu munsi y'ibiti bya Mamure. Niko hatangira, itangiriro 18 ari ahantu iwe mu rugo, ariko ari munsi y'ibiti. Yari asohotse gatoya ngo hari ku manywa y'ihangu, ngo hari izuba ryinshi cyane. Uribaza izuba ryo mu butayu, si byo? Izuba turigereranya n'ubuzima bugoye mu buryo bw'umwuka somehow, aho imibereho iba igoye, ibintu bitangiye gusa nk'aho hari izuba rije mu buzima bwawe.
rero aza gusohoka mu ihema ajya munsi y'ibyo biti bishoboke ko yaragiye kwishakira akayaga gatoya ariko ari mu muryango w'ihema ngo yubura amaso abona abagabo batatu ngo bamuhagaze imbere bamusanze ku murongo w'icyenda baramubaza ngo Sara umugore wawe ari hehe hanyuma nawe arasubiza ngo ari mu ihema impamvu rero tushingira aho ngaho tuvuga ngo baramubaza ngo Sara nta kindi kintu bamubajije ntabwo bamusuhuje ngo Yesu ashimwe ngo uraho ngo niki kitumye usohoka oya barahageze directement baramubaza ngo Sara umugore wawe ari hehe ariko nta hantu tubona uriya mugabo avuga ngo ngo hajyagiye he ngo hajya bagiye kuri Babon hajya ngo yaba ngo hajya ngo yaba yasohotse ngo ashaka aherekeje na Matilda urabyumva dore hari ibintu nk'ibyo ngibyo Yesu avuga ngo ari mu ihema dore umugabo yari azi neza aho umugore we ari ni ukuvuga ngo nta iPhone zari zihari amatelefone communication ntabwo zari zihari nta WhatsApp nta Facebook ariko umugabo yari azi neza aho umugore ari noneho ukabona muri iki gihe dusa nk'aho dufite ibikoresho byose bishobora gutuma dukominika ariko tutabikora nk'icyo gihe bipfira hehe nibwo rero tugaruka kuri iyo tempo yo kubaka umuryango tuvuga duti ni gute umugabo yahagarara mu marembo akabasha guhagarara mu izamu rye nk'uko Abrahamu yahagaze mu izamu rye byari bimukomeranye hari igihe kigoye hashushe hari izuba ryinshi ubona asa nk'uwakwepye gato umudamu donc asa nk'umuntu ugiye kugama ariko nanone yarazi neza ko umugore we ari mu ihema yarazi aho n'icyo ari gukora afite information zihagije rero ni ukubaka imiryango none natwe turashaka kumenya niki muba muri gukora bambwiye ko muraza nimugoroba bamwe bavuye mu mirimo bagasenga hari abashobora kurara babishoboye hari abashobora kuhirirwa nibyo yego ni umwanya wo gusenga mukuru baba birirwa bagira ngo n'ubushake bw'umuntu yego ariko abandi ntituza abantu gukora kuko twebwe twubaha cyane ibintu by'akazi baba bagiye ku kazi abakora ariko ufite free time muri konje ashobora kuza agasenga ariko nta materaniro aba ahari ari officiel ariko nijoro kuva 18h ya 21h twese turahahurira tukumva ubuhamya rero tukumva ubuhamya twamara kumva ubuhamya ariko tubwumva twabanje gusenga iyo dusenga ntabwo dukora diplomatic prayers mu mugore mu ihema oya umuntu wese afite umusonga tuba twaje muri enough is enough tuba twaje gusenga mu by'ukuri tuzi ko tubwira imana yumva tubwira imana ntabwo tuyiganiza nk'abanyedini tuzi ko imana ivuga tuzi ko yumva tuzi ko rya jambo Yeremiya 33:3 ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye utabasha kumenya tuzi yuko imana niyo ntabwo twe tuzi ejo ariko dufite umwami uzi ejo hacu niwe tuza kubwira tukamupfukamira tukamubwira ngo mana dutabare utwiyereke nshobora no kuba mfite iminsi myiza ntabwo abantu bose baza bafite ibibazo ahubwo majorite tuza dufite n'ibisubizo ariko tukaza twavuga ngo ibi bisubizo mana ntitwabibasha tutagufite naho tugeze n'akazi keza n'imiryango myiza n'abagabo beza n'ingo nziza mana turagukeneye kuko ni you are the one who can hold our tomorrow yes aha hanyuma buri munsi mu gihe cy'ukwezi murahura mugasengera ingo z'abaje gusenga ndetse n'umuryango muri rusange ariko mugashima n'Imana ibyo yakoze ukuntu tubikora rero yego wumve ko muri iyo minsi 30 kwa mbere kugeza kwa kane nibwo tuza buri mugoroba dufite gusa kwa gatanu n'ubundi dusanzwe tuza nabyo bita byongeraho yego hanyuma ne samedi dukora mu matsinda hakagira nka niba ari icyumweru cy'abakobwa iyo samedi abakobwa bagapanga ikintu bagahura ariko twese twahuye mu migoroba twese ariko tugakoresha iyo minsi ine akaba ariyo tumaximiza hanyuma muri weekend nimugoroba tuba twemera ko basohokana n'abagabo babo ari aba single mothers bakita ku bana babo ari abakobwa nabo bakagira izindi porogaramu barimo ku buryo nanone weekend nanone umuryango utabona ko hariho nko gufatira ababo turabibalansa ubwo rero muri weekend usanga tubareka ndetse nubwo tuba twirije haba harimo bamwe bakora za liquide biturutse n'akazi bakora n'uwakwirirwa gutyo agafata ikintu nimugoroba za liquide ni ukuvuga liquide ni nka jeûne fasting ni uburyo kujena kwiyiriza biba mu buryo butandukanye ushobora kwiyiriza unywa kubera ko kenshi dukunze gukora amasengesho menshi hano dukora ayo ntacyo ufata ayo ushobora gufata ikintu gusa cyo kunywa mu buryo busanzwe harimo abadamu bonsa
harimo abantu batandukanye tukabafasha muri ubwo buryo ariko muri weekend twebwe le dimanche ntago twakumva wenda umuntu ashobora kwiyiriza ku giti cy'abishatse ariko ntibyamuza kuba yagira icyo afata none wakanarya akajya muri restaurant n'umuryango we kuko ntabwo tuba dufite kwizera kumwe wenda nabo twashakanye twese kugira ngo tukomeze twubake ataza gusengera urugo ahubwo wenda ari kurusenya ku rundi ruhande ugasanga gusenga ube mu ihema usanga mu ihema ryawe ryatewe tuba tubalansa byose hanyuma icyo gitekerezo rero warakigize kuko ni Imana yabigusabye guha n'izina hari abantu benshi bamaze gukirira mu ihema byanze bikunze birashoboka ariko mbere y'uko tuhagenda ndashaka kumenya ibimaze igihe kingana iki bimaze n'imyaka n'amezi n'imyaka nk'ingahe buriye tuvuge wenda nk'imyaka irenze itanu twagiye tugira amatsinda buhoro buhora ko tumaze imyaka hari abantu se koko araza agasenga muri icyo gihe cy'ukwezi akanasubizwa icyifuzo aba yatanze cyane tugira abantu cyane cyane dusengera muri icyo gihe atari babona igihe wo basengera njyewe nemera kwizera guhuriye hamwe nta kuri umwaza muri abadamu waba uri umupasiteri waba uri umudamu w'umulayike nta kuri umwahuza umutima mugahuza umutima kubw'abantu runaka imana ntiyumve rero dusengera cyane cyane nk'abantu bafite ibibazo by'urubyaro tugahuza umutima nk'abamama ibintu byihariye turabisengera nk'umwaka ushize nibyo bintu twashize cyane imbere ya muziko famiye ya Aburahamu bari bafite n'icyo kibazo bakuze bashaje ariko noneho badafite n'urubyaro badafite n'umuntu wenda bazaraga aho hantu habo ni kimwe mu bibazo bari bafite ariko b'abagabo batatu bahageze barababwira ngo umwaka utaha isaha nkigiye nk'isankiki muzaba mukikiye umwana w'umuhungu amen rero twemera yuko uko abo bagabo batatu bahageze ni ubumana buba buje rero nemera ko iyo ubumana bwaje mu iteraniro ubumana data yesu na mwuka wera bakaza ntabwo twatahiraho ibisubizo biba bihari kubera ko wari uvuze ku cyo kubyara reka wenda bari cyo nkomerezaho haba hari abantu baje bakaza mu ihema muri kino gikorwa umugore mu ihema yarabuze urubyaro hanyuma akaza kurubona yego benshi hari abarimo hano benshi ntabwo twashatse kugira ngo tubatumire nk'ubu nk'umwaka ushize kugeza isaha harimo bamwe batwite urumva deja batwise nyuma y'umugore mu ihema so baracyatwite rero ntidukunda ko abantu bakunda gutemwanya batarabyara tuba dushaka babanze babyare ariko turabafite benshi n'ababyaye dufite n'abandi batwita bakagira komplikasiyo yego barahawe isezerano mu ihema noneho yanabyara agahura n'ibibazo by'umwana wabyabyaye akagaruka muri rya hema akabwira imana turafite umwe rero ahubwo wabyaye ahubwo agira ikibazo gikomeye ariko kubwo kuza mu ihema imana igenda iterateranya umwana we iramukiza donke urumva ko tuba dukeneye kuza mu nzu y'imana wabyara waba utarabyara turahakeneye n'ubundi imana ntabwo ugomba kuyisanga ufite ikibazo gusa yego iyo myaka yose mumaze ni ikintu cyiza cyane ariko hari abantu bo hanze batabashije kubimenya ni nayo mpamvu nagize amatsiko ndavuga reka nze nsobanuze ntawamenya basanga nanjye mbikeneye cyangwa nawe ubikeneye ariko nigeze ku sinzi niba wakansubije neza umuntu wo hanze nawe yaza umuntu ari wo wese udasengera hano baraza benshi baraza iyi minisiteri izamo abantu benshi batandukanye yego benshi pe abarokore nyine umudamu wese umukobwa wese upfa kumufite icyo ushaka gusaba abakobwa amen hano rero hari n'abandi bantu bahari turi buze kuganira buri kubona n'ababa bari mu ihema n'abo barimo barasenga ariko banasengera hano muno muri rusange turaza kuza kuganira nabo mu mwanya uri imbere ariko nkiri kumwe n'umushumba umaze gukora ibikorwa byinshi ubushize tuganira twari turi kuganira ku gikorwa mugira cyitwa abagore twese hamwe ubu ngubu hari umugore mu ihema wenda n'ubutahaza bahari hari ibikorwa byinshi cyane mukora wanasobanuriye ko ari cyo Imana yari yakweretse ugomba gukora ese nkawe nk'umuntu iyo ni ikibazo cy'amatsiko urabizi kongera amatsiko iyo usengeye nk'umuntu nk'ubu ngubu ukwezi kugashira ugasenga ukabona cya cyifuzo mwasengeye ntabwo biri bukunde nk'ikiremwa muntu na wa muntu uri gusengera wenda we ushobora kuba ukomeye mu myizerere ariko wowe wenda akavuga ati mana koko
kunigirije iminsi 30 yose wenda yaranarenze kutari kumfasha uhumuriza gute umuntu nk'uwo ngo igisubizo ategereje adesa kibona icyo gihe umbaje ikibazo kiza cyane twebwe hano bo reka bisobanure yego twubaka abantu not tubashitwara ku gisubizo tubereka ko ahubwe imana mu buzima bwabo aricyo gisubizo kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza ubugingo bwabo icyo nicyo cyose wabyara utabyara ariko Kristo ari mu buzima bwawe atanga amahoro isi idatanga ntabwo tuzi nababwira ariko niwe byose niwe byose tukiri muri iyi si umurimbyi yaravuze ngo turacyarasana n'ibyaha turasana n'ibintu byinshi ngo turarwana n'intambara nyinshi ngo tunyura mu misozi tunyura mu mataba ngo aho hose niko hananiza umutima wacu rero twebwe ntabwo tumeze nk'aba bapfumu babwira abantu ngo shangwa amezi atatu ntazarenga urumva ko si twebwe dutanga urubyaro si twebwe dutanga amahoro ahubwo twebwe turabasengera tukabaha ijambo tukaba ibikoresho gusa ndi veso yonyine ariko noneho uwo twiringira tukabigisha ko tumwiringira hamwe hanyuma rero kugira ngo batagwisare rero umuntu acika intege pe ariko ushobora kumukomeza ushobora kumukomeza mu kumusengera ushobora kumukomeza mu kumusura ushobora kumukomeza mu kumubwira amagambo y'ibyiringiro ikindi nyine birava ngo mubwirane ayo magambo kugira ngo mumarane imibabaro rero niko tubigenza ariko imana nayo yokabyara kuko ari umubyeyi mwiza nayo ntabwo ijya idutindira ngo nta kigeragezo izaduha ngo kirenga kwizera kwacu ibyo narabimenye ni ukuvuga ngo ibintu nubwo byandemera ariko imana icyemeye ko mbigira ni uko izi ko nshobora kubijera kandi ishobora no kumpa ubuntu bwo kubigendamo yego akandi kabazo k'amatsiko nkawe nk'umushumba ufasha abantu gusenga nawe ndabizi ko ushobora urasenga ufite n'ibyifuzo niba bishoboka hari nk'icyifuzo waba warahaye imana muri kino gihe muri kino gikorwa cy'umugore mu ihema kandi ikaba yaragiye ikemuye kugira ngo tuvuge wenda ibyakemutse niba ari gihari koko wakidusangiza kubera ko ari byinshi hitamo kimwe nta kibazo mana we icya mbere nanjye ndi umugore yego iyo nje mu mugore mu ihema nkabona abagore benshi bakize babuhotse sinzi niba wenda hari ikintu bajya bita ngo umwuka wo guhora abarokore ni represaille mu gifaransa ni just n'igihe nawe uri gufasha donc ni ukuvuga ngo atake ziba zihari ikintu cya mbere njye nsaba imana iyo ngiye mu mugore mu ihema si ugukabya nsaba divine protection nsaba uburinzi bw'imana ku buzima bwanjye guhorana ikinkingira kuva nabaho najya muri uyu muhamagaro uwiteka mana biravuga ngo niwe wari umuyobora wabwo ndashimira imana ko ahora nkingiye iyo mvuga kunkingira ntabwo mvuga njyenyine kuko ashobora kunkingira atakingira abanjye ngahungabana mba mvuga n'umuryango wanjye n'ihema ryanjye ndamushimira rero ko iyi saha kugeza iyi saha ari urugo rwanjye imana yararurinze ari abana banjye urumva bari ku mashuri hirya no hino umwaka ugashira ukumva nta gikuba cyacitse ukumva barize tutirengagije ko hari abana uyu munsi bicaye mu ngo batari kwiga ariko umwaka ugatambuka ikindi nanone itoro nyoboye gusaba imana avuga ngo mana ubarinde ntazahagara ngaha mu bo nyoboye mana atazagira uwo nzatakaza yego bapfusha imiryango itandukanye yabo ariko mu by'ukuri ndavuga mu bo nshumbye mu bo ntwaye umwaka ugashira nta muntu ushumbye wagiye mba numva ari igitangaza rero ndabishimira imana ikindi nanone ni igihugu kuko niba turi abadamu basenga bubaka bakora ibintu bikwiriye turi no mu gihugu gifite umutekano turasenga duka umugore mu ihema umwaka ushize kimwe mu byifuzo nari mfite harimo gusengera igihugu cyane cyane dusengera n'umutekano w'ibihugu bidukikije tuvuga ngo mana ukomeze turindire igihugu turindire na region turashimira imana ko iterambere rikomeje kandi ikomeje no kuturindira igihugu nkiri muri twa tubazo tw'amatsiko rero tugitangira nakubajije nti narinje gusobanuza iki gikorwa cy'umugore mu ihema ese hari ahantu hari ihema hariya hanze mujyamo hari umuntu wazanira irye buri gihe akaricumbika nko kwakunda abantu bajya muri camping bigenda gute iryo hema rirahari koko cyangwa hari ubundi buryo murivuga ihema mu buryo bw'umwuka rirepresenta ukubaho kw'imana
presence y'Imana cyangwa se mu bwihisho bw'Uwiteka cyangwa se mu nzu y'Imana. Donc iyo tuvuga ihema na hantu ushobora kugira atmosphere y'ubutabazi bw'Imana. Ubwo rero ihema rero nta hema dufite muri parking cyangwa se mu rusengero, ahubwo wajya mu rusengero nyine iyo niryo hema. Niryo hema ni ukuba muri presence y'Imana. Bibiliya iravuga ngo ese ngo rega ngo kuba mu mahema y'Uwiteka ngo ni iby'igikundiro. Aho hantu honyine uba ukumvuguwe neza. Ya Debora nawe aravuga, umugore witwa Debora aravuga ngo kure y'induru ngo zabarasana. Ahantu ugomba kwitarura, ukitarura ibisakuza byo hirya, ukitarura ibintu bitandukanye ngo kure y'induru zabarasana, ngo aho bavoma amazi ngo abe ariho muzajya muvuga ibyo gukiranuka k'Uwiteka. Rero ni ihema Imana idushiriraho kugira ngo tugire umwanya tusabana nayo tudafite ibindi bibarogoya. Hanyuma wigeze kumbwira ko hari icyigisho mugenderaho muri iki gikorwa cy'umugore mu ihema, ese wakidusangiza? Ego. Ni iki? Ni itangiriro 18 ku murongo w'icyenda. Aho babajije Abrahamu abagabo batatu ngo yubuye amaso, yari asohotse ngo ari ku manywa y'ihangu, hanyuma ngo yubura amaso ngo abona abagabo batatu ngo bamuhagaze imbere. Nanjye hari igihe mbyibaza, nibaza ukuntu yubuye gusa amaso ngo akabona abagabo bahagaze. Ntabwo yababonye baza, ahubwo yababonye bahagaze imbere ye. Bivuga ni ibintu biri spirituel. Hanyuma abo bagabo baramubaza ngo Sara umugore wawe ari hehe? Arangije arabasubiza ngo ari mu ihema. Rero ikintu nabasangiza kuri iryo jambo, ndumva nari nabivuzeho gatoya, mvuga uburyo ari igihe kigoye, ubwo abantu bafite ibikoresho byose bishobora gutuma ibintu bitworohera. Iyo mbivuga ndabivuga muri iki gihe cyanjye ndimo n'abandi bose barimo, ariko bigora kugira ngo iyo communication cyangwa se couple ibe iri ahantu hamwe ishobora gukomunika mu buryo bwiza. Rero ni ijambo ubona rikora cyane ku muryango, aho Abrahamu yari mu marembo nk'umugabo ahagaze mu marembo ye, donc ahagaze mu marembo y'urugo rwe, hanyuma umugore nawe ari mu ihema. Rero icyo nakwigishamo, nakwigisha mvuga uburyo dukeneye abagabo bari mu marembo. Umugabo nawe uri well positioned, umugabo ufite amakuru y'urugo rwe, umugabo nawe ufite amakuru y'umufasha w'ahantu ari, ariko nanone n'umufasha uhagaze mu nshingano ze, kuko umugore yari mu ihema inyuma ari gutegura, ku buryo byoroheye n'umugabo babonye abashyitsi ko babura n'icyo bazimanira abashyitsi. Yego yagiye mu murima arakizana, ariko umugore yari ahari nawe bafatanya gutegura abashyitsi. Bivuga ngo rero Sara yari mu ihema, umugabo avuga neza ko umugore ari mu ihema. Muri make mufasha abadamu n'abakobwa uretse no gusenga ariko no kubasha kubahiriza inshingano zabo n'uburyo bwiza bwo kubikora, ni ukuvuga kubaka umuryango, kuba ababyeyi beza, kuba abagore beza, kuba abavandimwe beza muri rusange. Ni ukuba umugore ashobora kuba mu ihema. Reka mbivugeho gato nigishe, sinzi niba wenda. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Hari umugore witwa Yayeli, ari mu bacamanza 4. Iyo uhereye kuri 21 bavuga ibintu yari afite. No mu ndirimbo ya Debora igice cya 5 aramuvuga. Aravuga ngo Yayeli ngo afata urubambo rw'ihema rye. Urabona ihema rye. Icyo tuba dushaka kugira ngo umugore wese agire mu ihema, ni uko mu ihema rye agira n'ikintu kirimo. Ngo yafashe urubambo rw'ihema rye, afata n'inyundo, ariko muri rya hema ngo harimo n'amata. Ubu rero twigisha abagore si ukugira ihema gusa, ahubwo mu ihema ryawe harimo iki? Harimo iki mu ihema? Uyu mugore yafashe urubambo rw'ihema, tent peg, afata urubambo rw'ihema, ngo nirwo yakubitishije umwanzi wari uje gutera igihugu. Duvuga ngo nirwo yakubise uwitwa Sisera muri Nyiramivumbi. Duvuga ngo umugore tumwigisha kuba umunyamasengesho, kuba umugore ushobora gufata urubambo rw'ihema rye akarukubita Sisera muri Nyiramivumbi. Sisera ni iki? Dufite ibibazo bitandukanye, hari indwara, hari kutubaha Imana, hari ibibazo bitandukanye muri iki gihe cya nyuma, ariko ni gute wagwanya umwanzi ukoresheje amasengesho, utirwaniriye, utarwanye mu nyama n'amaraso, ariko ukoresheje ubuzima bw'umwuka? Ubu iyo ni urubambo rwawe rw'ihema. Icya kabiri ngo ni inyundo y'abakozi. Yari afite inyundo y'abakozi, bivuga ko umugore w'iki gihe uri mu ihema ntabwo asenga gusa, ahubwo afite n'inyundo. Inyundo rero ni ubwenge afite, wisdom, knowledge, ikintu cyose afite mu ihema rye cyamufasha kugira ngo kuri terrain abashe kunesha. Twumva abagore bari promoted, twumva abagore babaye aba CEOs. Inyundo y'abakozi. Hanyuma ikintu cya gatatu yari afite mu ihema ni amata.
Debora aramuririmba uje utinya umugore Antoinette warimbye n'undi mugore. Debora aramuririmba akavuga ngo hashimwe ngo hahabwe umugisha ya Yeri ngo afite umugisha kurusha abandi bagore bose. Ngo kuko ngo mu bandi bagore bo mu ihema ntabwo ari kuvuga ngo bo hanze bo mu ihema. Iyo mpamvu tugomba guhora tugaruka hano hanze hari abagore basenga. Ariko ngo mu bandi bagore bo mu ihema hahirwa ba women. Ya Yeri ngo kubera ko ngo bamusabye amazi ngo atanga amata uza amata yatanze ntabwo ari inshushu gusa yatanze ikivuguto ayaha umwanzi iki ni igihe cyo kugira ngo nanone abaturwanya ibintu duhuye nabyo abagore bari mu ngo hari abagira amahirwe bakagira ingo nziza hari n'abagira imiryango mibi banashakamo ugasanga aho kugira ngo abyitwarimo neza iyo bamusaba amazi bamusaba amata akabaha amazi ariko uyu mugore ntabwo ariko yabigize bamusabye amazi atanga amata rero yarafite amata mu rugo rwe amata ni prosperite amata ni uburumbuke amata ni iterambere amata ni umugisha amata ni ubupfura kandi ngo yarafite na boli rero iyo twigisha abagore ngo ngwino mu ihema ntabwo twigisha gusenga gusa agomba kuba afite amasengesho afite urubambo rw'ihema afite inyundo izamufasha afite ndetse n'amata ibyo bintu bitatu ubundi akaba aruzuye wari ukomoje agomba kuba afite ibyo bintu bitatu harimo n'amata mata reka tuyegeranye n'icyo ubasha kuzimanira umuntu cyangwa n'uwo mutima wo kubasha kuzimanira uwo muntu ese nk'umuntu uje mu ihema muri icyo gihe arimo arasenga wenda ntibibaho kenshi ariko hari uwaza adafite n'ibyo arya nubwo yiyirije ko atazi n'uburyo najya gufungura adafite icyo ari burye ese nk'umugore mu ihema uretse kumufasha no kumukomeza mu buryo bw'umwuka nzi ko no mu nshingano zanjye ari kumufasha no mu buryo bw'ubushobozi akabasha kugira n'ibyo bitekerezo byo gukora ariko hari n'abo mujya mufasha nk'umuntu nk'ubu ngubu ndaje ndavuze mana ntabara mbashe kubona ibyo kurya ibyo mugaburira abana uri kubyumva nk'umushumba ese utegereza ko Imana imukoreye ibitangaza biturutse hanze cyangwa ushobora guhita umufasha yo dukora ibintu byinshi Imana idushoboza ariko yego turabafasha of course kugira ngo bave muri icyo kibazo cy'inzara sinzi kubizi ko dufite ndetse n'abadamu bamwe baba bavuye batatu batanasengana natwe ariko dufasha n'abana babo kugira ngo bave mu bibazo byo kugwingira kw'abana ibyo turabikora nka Women Foundation Ministries ariko uretse ibyo dufite n'abamama batari benshi ariko navuga batari bakeya ubu ngubu mu gihe cya 2018 kugeza 2019 hariho partnership cyangwa se hagati yacu abantu bakeya twiyemeje kugira ngo nk'abamama aho kugira ngo umugaburire umuhe umufuka w'umuceri ejo agaruke aho ukamuha 100,000 agakora utuntu duto duto ariko uyu munsi kuri lisite yanjye nyine mfite maze kugera ku 120 abantu ni igikorwa cyiza cyane gishimishije ni igikorwa cyiza cyane cyane nk'ibyo tuba turarota uburyo kuko hariho imyaka myinshi dufite menshi twafashije ariko kubera ngo nta suivi ugasanga ego bamwe birakunze ahubwo abandi agiye nko kuyaguramo ibubu cyangwa se ikindi kintu ugasanga ntibigize umusaruro ariko ubungubu twabishyize muri gahunda cyane kuko iyo ubonye umuntu afite umutwaro w'umuryango rwose bamushyigikira yego Women Foundation Ministries umugore mu ihema ubuhamya bwanjye intwaro yanjye My testimony, my weapon.